Ese waba warigeze kureba filime aho abantu barwana n'ubuzima bwabo kugira ngo batsindire amafaranga? Squid Game ni imwe muri filime yaciye ibintu ku isi hose, ikava mu gihugu cya Koreya y'Epfo, igakundwa no muri Afurika n'ahandi hose ku isi. Reka tukubwire ibyo benshi batari bazi kuri ino series. Icyo wowe usabwa ni ugukanda subscribe, ugafungura inzogera kugira ngo ibiganiro byiza nk'ibi by'ubwenge bijye bikugeraho. Igihe mugiye kubana banyita Promesse niyo nagize. Hagati aho wakwibaza ngo Squid Game yasohotse ryari? Squid Game ijya gusohoka bwa mbere, ino series yasohotse ku itariki 17 mu kwa cyenda 2021, isohokera kuri Netflix. Squid Game ni series ya Koreya y'Epfo yanditswe kandi ikayoborwa n'uwitwa Hwang Dong-hyuk. Mu minsi mike cyane ino series yabaye iya mbere iri kurebwa cyane mu mateka ya Netflix, ku buryo mu byumweru 4 gusa iyi filime yari imaze kurebwa n'abantu basaga miliyoni 111. Ni ukuvuga ko miliyoni 111 zari zimaze kureba ino filime mu byumweru 4 gusa. Ngiye kubabwira inkuru ikubiye muri ino filime muri make. Inkuru ikubiye muri ino filime: abantu 456 bafite ibibazo bikomeye by'amafaranga. Abantu 456 bafite ibibazo by'amafaranga. Aba bantu bahamagarirwa kwitabira imikino ya gakondo y'abana, ariko batazi ko umuntu uzajya utsindwa ino mikino azajya apfa. Naho utsinze ino mikino yose ahabwa igihembo kingana na biliyoni 45. Amafaranga uyashyize mu manyarwanda ni akayabo ka miliyari 38. Uruhererekane rw'inkuru rwerekana imibabaro, amarira, ubushishozi n'ubugome bwo ku rwego rwo hejuru. Dore bamwe mu bantu benshi ibintu bagiye bakunda muri ino series: uburyo ikoze, ndavuga aho ngaho nk'amashusho n'imyambarire. Imiterere y'imikino irasobanutse cyane. Dore message yari yishe muri ino filime ya Squid Game: ni ukuntu ubukene bushobora gutuma umuntu akora ikintu atatekerejeho. Ikirango cy'ibiranga filime: abambaye imyenda y'umutuku, abo ngabo bari abarinzi, noneho abo bambaye imyenda y'icyatsi bari abantu baje gushaka amafaranga. Squid Game si filime isanzwe, ahubwo ni uruhererekane rw'inkuru cyangwa uruhererekane rw'ubuzima bukakaye. Ibyo bituma abayireba bagira isomo bakuramo, nko gufata imyanzuro batagendeye ku buzima cyangwa ku bukene barimo. Inkuru nziza mbafitiye ni uko ino series ya Squid Game yamaze kugera hanze igice cya gatatu cyangwa episode ya gatatu. Nimba iyi filime yarakuryoheye rero, genda uyirebe, igice cya gatatu cyangwa episode ya gatatu yamaze kugera hanze. Reka nkwibutse gukanda subscribe, ufungure inzogera kuri ino channel kugira ngo ibiganiro byiza nk'ibi by'ubwenge ujye ubibona. Nimba iki kiganiro gikunze, kanda like. Reka duhurire mu bindi biganiro. Njye mwabanaga banyita Promesse niyo nagize. Ciao ciao.